dusunike stories zitandukanye yagora kutwumva neza ndabumva neza cyane iyi ni Uwezo already tuguhaye ikaze turi mu kiganiro Robin Father Live. Murakoze cyane Uwezo. Yeah man, warubwiye abantu ngo tugiye kuba dutera story ariko nabyo birajyana nta story mfite. buri muntu wese agira ngo inyogo ye nta wamenya. Anyway, uri kwiyumva gute yaguye umunsi kuba tukwakire kuri platform nk'ingiyi radio nk'ingiyi rukumbi muri Afrika ivugira abantu bafite ubumuga? Yemeze fresh ntarebi. Meze fresh kabisa ahubwo mwebwe mumeze mute? Natwe tumeze fresh, tumeze neza cyane. Yamani. Ni n'umugisha nanone kuba tugufite muri iki kiganiro muri rusange ya. Asante sana. Yeah, neza cyane. Kwikubitiro reka mbanze nkubaze n'amakuru y'umuvandimwe inyogo ye dore ko n'abantu bagiye batwandikira bamutobazaho cyane tingubuze kumutubariza inyogo ye abenshi bari bonaze ko muri kumwe ko nawe tuza kuba tumwakira ariko wenda tukubaze we ameze gute ubu ngubu ahiye fresh. Ubwo mperwa kuvugana nawe nta gihe giciyo kinini tuvuganye ariko ubwo mperwa kuvugana nawe yarameze fresh. Yarameze neza. Yego. Okay, neza cyane yago. Tukwakiriye muri kino kiganiro hari indirimbo ufite nshyashya hano hanze. Nubwo wenda niba navuga wenda amashusho mu buryo buri official atarajya hanze ariko ni ikigaragaza ko ufite move yihariye, ufite move ya speed bitewe n'igihe watangiriye kuva watangira Sowejo kugeza uyu munsi. Nibaze nti iyi speed yago wayitewe n'iki? Buri muntu wese abafite impamvu akoze ibintu. Ntabwo nahita speed yo kuvuga ngo buri speed nari natekerejeho ngo ni ibintu napanze gusa buri muntu afite gahunda afite ibintu yapanze. Kubera ko nari mfite gahunda yo kuzakora umuziki nagombaga nyine kwataka nk'uko nabyiyumvagamo. Nkeka ko ni igihe kiba kigeze cy'uko umuntu nyine hari ibintu yiyemeje gukora akabishyira mu bikorwa nta kintu. Yaman. Okay, neza cyane. Wagiye watakwa yago kuva watangira gukora umuziki ariko ntago wacitse intege. Stina n'uyo munsi uracyakora. Kure ko kwataka ntago byaba byarakwafectinze uburyo ngo cyangwa se ubundi. Nta ntege ngira. Y'abantu bose banyataka bazi ko mfite intege bagasanga nta ntege mfite. Basanga nta ntege mfite bagasanga barimo bararwana n'umuntu udafite intege bigatuma rero ngira ngo nabo zabo zicika sinzi niba bagikomeje ariko rwose ngewe nta ntege nigirira zihangana. Niyo mpamvu nyine nkomeza gukora sincika intege. Okay. Wow, byiza cyane. Hanyuma yago dusubiye inyuma gato kuri social media zawe zitandukanye reka njye kuri Yago Pondat. Hari post imaze iminsi ine wanditse ati making interview or making music or both of them. Let's go. Comment zari nyinshi cyane, maybe wabazaga bamwe mu bagukurikirana mu bakunzi bawe kugira ngo urebe views zabo muri rusange. By the way nguhana congratulation bitewe na design nziza wakoze kuri Yago TV show, ibintu byiza cyane. So yeah man, welcome. So kuri iyi post niki wabonye abantu bagushakamo cyane? Ikintu nabonye abantu bashakamo cyane barashakamo ibyo biyumvamo kuruta ibyo niyumvamo. Barashaka ibyo biyumvamo kuruta ibyo wiyumvamo. Ibyo niyumvamo kandi ibyo bintu ntago bikunda. Yego. Kubera ko nubwo nabajije kuri ya gahunda nge nari mfite itandukanye n'iyo bo bibwira. Mu by'ukuri hari benshi bavuga ko ngo nshobora ibiganiro kurusha ibindi bintu. ngo ndi umuhanga ngo mu biganiro ngo abantu bakunda ibiganiro ngo ibiki. Ariko nubwo babikunda wenda ngiye nshobora kuba nabikunda mbikora kubera ko birimo wenda amafaranga. Niyo mpamvu barakoze nyine kwivamo. Barakoze kwivamo ngamenya ibyo batekereza naho ubundi ngiye ntari biryanye kandi noneho ikirenze n'ibyo
cyose se umuntu abikoze hari icyo bitwaye as long as zifite amafaranga. Uretse ko mu minsi iri imbere byo ntabwo tuzakomeza kubikora byose. We are going to focus on music. We are going to focus on music, die hard. Yego. We make music like our profession. Wow. Neza cyane. Yago ukiri aho ngaho tukiri ku muziki ugisohora Suwejo, abenshi bari bazi ngo ugiye kuza mu muziki nk'abagenzi bawe bandi b'abanyamakuru like nk'aba MC Tino ba Uncle Austin, tutigeze tubona wenda bajya muri nominations zitandukanye z'ama award, ariko wowe washyizemo ubuseriye ku buryo ubona hatanye mu nomination yagiye atandukanye umwaka ushize, ku buryo ikiciro wari urimo cy'umuhanzi uri kuzamuka wakoze muri uriya mwaka ni wowe byinshi wowe wabitwaraga. Kiriya kintu kuri wowe cyaguhaye motivation bingana iki, cyangwa se cyagushimishije bingana iki kubona at least zira award wagenda uzitwara nanone utekereza ko byatanze irihe somo ku bandi bagucaga intege kwa? Ahubwo wowe uri sir ko byabaye motivation. Very motivated somehow. Yo. Ari ibintu bitubaho. Yego. Ntibitumotive. Ahubwo bika sometimes ntibitumotive, ahubwo bikaduca intege. Kubera ko ntabwo navuga ngo ntabwo byamaye motivation. Ariko kandi hari n'ibindi bihembo byacu bataduhaye bagombaga kuduha. Indirimbo y'umwaka yari Suwejo, true. Ako ntabwo twize tubona icyo gihembo bagihaye abandi. So indirimbo niba ufashe igihembo cy'indirimbo y'umwaka ugatanga igihembo cy'indirimbo y'umwaka ku ndirimbo ifite amezi 6, ubwo si iba ari indirimbo y'umwaka. Ari indirimbo y'amezi 6. Niko byagenze rero. Hanyuma impamvu nari nkubwiye ngo uri siri ko byatumotivye. Kumbe nuko byahagaze. Ariko ni sawa kuko hari uko byamera kose bituma ubona ko hari akazi wakoze. Yego. Ako kazi kakaba kabaye recognized. Yakaba recognized. Bishimisha nyiri gukora akazi. Sinatinya kuvuga ko nyine ari sawa cyane. Mbipimira abafana bacu. Abakunze ibihangano byacu. Abatubaye hafi umunsi ku wundi, abaturwaniye ishyaka. Ku buryo nyine ndishimira n'Imana cyane, nkashimira n'umuryango wanjye. Ndetse n'abantu nakwita die hard fans. Die hard people, babantu bagukurikirana igihe cyose batajya bacika intege, bagakomeza bakakugumaho. Imana bamera umugisha biciye kuri Uwezo. Ni Uwezo Radio? Yes. Imana bamera umugisha kabisa. Uwezo Radio mwakoze cyane, kandi noneho abantu barimo kumva kino kiganiro, abantu bose batugumyeho kuko arabatuvuyeho. Yego. Arabatuvuyeho, ariko abatugumyeho kabisa Imana bamera umugisha. Kandi komeze kwagura akazi kabo umunsi ku wundi. True. Uze message nziza cyane ndayikunze. Tukiri aho ngaho Yago, benshi cyane baragukunda bitewe nabo tugenda tuganira n'ababonye post messages zari nyinshi cyane inbox. Bituma ntekereza kabiri kuri Yago. Ndavuga nti iyo ubonye umuntu akugaragariza amarangamutima like muhuye mu muhanda, maybe mu bitaramo n'ahandi hagiye hatandukanye, icyo kintu cyakira gute? Ubona kiba kivuze iki ku izina nka Yago? Ibyo bintu ntabwo ari ibintu njya ngendera cyangwa ngo numve ngo ni ibintu byatare, kubera ko ikintu ntanga cyangwa ikintu mfite ni Imana yakimpaye. Yego. Kubera ko njye nizera Imana cyane kandi nizerera mu Mana. Iyo ibyo bintu nk'ibyo bibaye Imana icyubahiro, ariko kandi navuga ni Imana nizere ko icyo wifuza kigomba gukorerwa hano ku isi kinshiyemo, nizere ko cyakozwe. Kubera ko ngiye mbaho mu buntu bw'Imana, mbaho mu gushaka kw'Imana. Ntabwo uzigera yumva nkubwira ngo ndi umuhatari ngibiki, oya. Ibintu ntanga ibyo ngabura n'iby'Imana iba yampaye. Iyo ngeze gutya nkabona indirimbo yo gutanga indirimbo nka Suwejo, hari abantu benshi yafashe irana yitwa indirimbo yanjye, ariko ubundi ntabwo ari indirimbo yanjye, ahubwo ni ubutumwa Imana iba yaranshishijemo
kuko hari nk'abantu benshi iriya ndirimbo yafashije bari bagiye wenda kwiyahura, bari bagiye kugira mu buzima bubi, bari bagiye bumva byarangiye bakongera bakavayo. So njye mbishimira Imana, ntabwo ari ibintu ngendera ngo mvuge ngo ndi umatari ngo abantu barankunda ari benshi ngo ibicyoye yawe. Mbishimira Imana cyane nkavuga ni Mana warakoze kandi ishimwe n'icyubahiro komeze kuba ibyawe. Amen kabisa, amen kabisa. Kuri Instagram kanongera nyisubireho gatoya kuri bio yawe wanditse uti ni Instagram yawe ifite abantu 451 gutyo gukomeza Yago Ponda, hataza kugira undi wundi wenda uyitiranya n'izindi account. Wanditse ati kuri bio yawe hariho ati one man stand, ukiraho peace ndetse n'agatima. Bishatse kuvuga ngo uri wenyine nta management ufite? No, one man stand. Hari ubundi busobanuro. Hari ubundi busobanuro. Bwanjye njyewe. Yego. Nari sinzi niba ndi bubise ariko reka mbisobanure nabirebe. Biduhe neza. Impamvu nashyizeho iriya one man stand. Ye murabizi ko natangiye umuziki bakanyanga. Tureke kubica ku ruhande, mwaranyanze. True. Atari. Urumva? Mwaranyanze ndagushiduka mbona ndi umwe ku rugamba kandi n'ubu ntibirahagarara, ndacyari umwe kabisa, ndakirwanaho. Ntabwo bisobanuye ko nta management mfite, ahubwo nuko bino bintu nabitangiye nkabona abantu benshi babirwanyije, mpita mvuga rero buriya ndi one man stand ariko mpagararanye n'Uwiteka Imana. Amen. Yamani. Wow. Nibwo busobanuro rero bwa bwiriya hashtag, kanyite hashtag one man stand. Yeah, true. Asante sana ko budusobanuriye. Hanyuma ariko ko hari ijwi ry'umuntu ndimo kumva ku ruhande umeze nk'umukobwa kuki udashaka ko ambaza ikibazo. Namwumvise. Yago kundi arahari koko nabanza ndagusuhuza wa mugani. Namwumvise. Ariko Yago ufite amatwi akurura. Njye ndumva papa. Uzi ukuntu avuga neza se byonyine? Hatari. Ngabwo. Yagoraho neza. Wagwan girl. Bimeze gute? Ya good girl. Ya mpasi. Mwibwire kwa kundi. Ya good girl. Yani mkomi ya good bad boy shata kula believer champion mosa kokala for real girl. Bidija, the preacher, conductor, vibrator, boom fire. Wagwan weather girl. So pull up, so good, so what one, so Yago. Ariko umuntu yambaza ikibazo mani, kuki udashaka kwambaza ikibazo? Arakubaza. Ahubwo nuko yari yabaye excited bya Atari Yago, no bantu kubihangano byawe bya Atari. Yaravuze ati banza nacyo ndaza nanjye nsozana nawe. Yaman. Before yuko akubaza akabazo ke vuba zimwe mu ndirimbo zawe nyinshi Yago harimo John Ela mu ba video director guturuka i Burundi. Ni nawe gushutinga indirimbo zawe nyinshi cyane. Ni iki cyatumye ugana John Ela? Dore ko Sowejo shootingwe na God, umwe mu ba video director dufite nanone beza cyane hano iwacu mu Rwanda. Ni iki cyatumye ujya kwa John Ela? Mama nagiye kwa John Ela ari. Aba ba director bamwe na bamwe nagiye nkorana nabo mu minsi ya mbere. Harimo abagiye banyiba. Harimo abagiye bakwiba. Ntabwo ndibukubwira amazina ariko harimo abagiye banyiba kandi nge ntabwo nzi kubeshya. Iyo unyibye nkakumenya ko wanyibye. Ntabwo dukomeza gukorana. Waba ufite ubuhanga bungana gute iyo wanyibye. Ubwo ngubwo biba birangiye. John Ela yambereye imfura. Ambere imfura atari umunyarwanda. Abanyarwanda bene wacu bagenzi banjye banyiba. John Ela akajya anyereka ibintu byose biciye mu mucyo, niba ari amafaranga $2,000 by'idolari nashyize ku ndirimbo nkabibona ko nyine byagendeye ku ndirimbo. Niba ari $3,000 by'idolari, niba ari $500, niba ari $1,000 nkabibona. So niyo mpamvu nigeze mbasubiraho. Okay. N'uyu munsi John Ela aracyari director wanjye kugeza igihe nzumva ashobora gukorana n'undi mu director. Okay. Yaman. Wow, neza cyane. Pasi nawe ngagiye kukubaza utuntu tujye dutandukanye. Pasi yabari gukora ni ikintu kirenze. Akenshi najyaga numva ko ufite ibintu byinshi nabaza Yago ariko none ndumva nayibuze gusa. Yago ndi umufana wawe sinzi sumba ivugera.
reka mbivuge gusa ni pasi hari igihe twavuga yisi zibwo byibuka risirimu duje pasi ufite ubumuga mukobwa yego ni uwo nguwo rero muri kuvugana uyu munsi noneho ndabaza iki koko gusa wakoze cyane reka nkubaze twebwe ntabwo twakuguyeho mukanya ruvuze ati abantu bose bamvuyeho nsigara ndi jyenyine ariko buriya hari abantu wenda baba bari hirya mu gikari ariko bavuga ati ku mutima kabisa nubwo nta kintu twamuha Yago gishobora kuba cyamushyigikira gikomeye ariko kagasengesho kandi isengesho ye naryo riba rirenze burya rero hari abantu baba bacecetse ariko mu mutima baba bavuga ati Yago mana umurengere rero ikintu nabaza ndumva professor Elia kikomojeho nahoraga nibaza navuga ko ndagenda ndeba ibikuvugwaho ibi nibi umungane wawe hahandi umuntu abibona koko Yago ko ari wenyine ko hari abantu twayibonye ko byari byose Yago ari wenyine ati uru rugamba nta n'undi muntu wamufasha usibye we ubwe hamwe n'Imana kiriya gihe wakoze iki kugira ngo wumve ko ukomeye uvuga uti reka nkomeze indirimbo ya mbere irasohotse ibintu biravuzwe baragusebeje bagize bate ariko urongeye ushyizemo iya kabiri iya gatatu umwaka umwe ni igiki kimwe cyonyine uvuga uti iki kintu cyabanye nanjye bima kuba nakomeza kwandika imirongo cyitse cyane nakomeza projet yanjye nari naratekereje mbere narasenze narasenze nta kiruta ibyo yego uzakubeshya ko ari ikiruta ibyo azaba akubeshye cyane gusenga bitanga izindi mbaraga n'ubundi bushobozi abantu badasenga batabona kuko ushobora kuvuga ngo bose kandi ugasanga hari abantu benshi basenga ko hari abantu benshi bazi Imana so gusenga byonyine nicyo kintu cyandinze nicyo kintu cyamproteje nicyo kintu cyambaye hafi ikindi nyuma yo gusenga nararirimbye koko ndajwigira ndavibura urumva barabiteka barabirwanya ndakomeza ndabivibura ndakomeza ndabijwigira mbona ndonshinza rubumu mbona baranaje rwose mbere ndababwiye nyitangira ikiganiro mbabwira ni ngiye buriya nizera Imana cyane ni nayo mpamvu najya ngendera bimwe mu byo bamwe bagenderaho ngo ndi umusitari ngo naratwitse ngo arahiye hoya munsi nageze muri icyo gihe muzamenye ko ngiye gupfa cyangwa ndangiye mvuze ijuru mbere tutarakwakira twabanje kuvuga nge na professor turi kuvuga ukuntu ari abantu binjira mu muziki bagasohora indirimbo imwe bakaba bararikiye ariko turavuga uti ndamubwira ati Yago ibyo byose yagiye mu muziki yarawuteguye atari wa muntu wandika indirimbo imwe akaba ati nzayisura mbite ndekera ndavuga uti wewe wabanje kubitegura avuga uti bizagenda gutya na gutya ari ibintu wateguye igihe ari ibintu watekerejeho ese wabitekerejeho igihe kinini cyangwa se waravuze uti ni ibintu byagufashe kwa kudavuga ati intego ndende ukabitegura igihe kirekire cyangwa se ukagitegura igihe gitoya wewe wabifashemo igihe kingana gute kugira ngo uvuge uti noneho ngiye ndatangiye ngiye yagonje kubatamo buriya ndi umuntu ugira focus mu bintu byose nkora kuko kuri nge ntago ngiye ndi motivation speaker kuri nge nemera ko when you lose your focus you lose yourself yangira focus sometimes navuga nereka bino bintu mbikore gutya na gutya to rero ngiye ndi mu bantu nyine bategura narabiteguye negura na budget yabyo gihe cyari gihe cyo kubirekura no kugira ngo mutangire mu consuming namwe naje nta bibazo mfite none mwasembuye biri kugenda biza hari ikindi kibazo ikintu cya mbere nagukundiye nkunda umuntu ugira ubuntu Yago agira ubumuntu sinzi nimba ubizi professor simuzi cyane ariko kwa kundi urira byumva kiri umunyamakuru najya ndeba ibiganiro bye ariko ni wa muntu ubonamo ubumuntu professor atari byandi uvuga ngo
nyine ngo buri muntu wese ngo ni umuntu ariko afite ubumuntu bwabo ndi bugaragara rero ikintu nanone nagizeho amatsiko nifuje kukubaza kubera iki inyogo ye ari we muntu wavuze uti uziranye n'abantu benshi wakoranye n'abantu benshi ibiganiro ariko ni igiki cyaguteye imbaraga cyaguteye gushaka ukavuga ngo njyewe n'inyogo reka kabisa dushyire hamwe reka musapotinge ko hari byinshi agiye wenda umusapotingamo ni igiki cyavuze uti reka mbe ndi kumwe n'inyogo ye gutya akaba ari we muntu mukunze kuba muri kumwe ufasha mufatanya ni igiki cyaba cyarabiguteye umuntu ni mugari umuntu arahinduka ariko mu gihe gito namenyanye n'uriya mugabo yambereye imfura yambereye imfura kandi bitari ibya blague no gushaka kwivuga neza cyangwa iki yambereye imfura rero ntabwo nari numvaga ari umuntu nyine nkwiye gufasha yego ko nari narabyemeye mu mutima wanjye mbyemera nta muntu ngishije inama numvaga ngomba kubikora ndetse bw'igihe nyine igihe gihindura umuntu ashobora kuzahinduka you never know yego kandi ahindutse nabyo umuntu yabana nabyo kuko umuntu arahinduka nyine uko byamera kose umuntu arahinduka ikindi cya nyuma reka ndeke kwita icya nyuma ko nshaka kugira hari ndakeka abantu bose bazi ibyo bintu kuvuga ngo sinzi harya wa mukobwa bagiranye ikingo yihakanye umwana ntabwo nabikurikiye neza ariko nabibonyeho gatoya ese nk'umuntu bya byose turi abantu si byo profesa nimba mwaranahuye se cyangwa bikaza kuri yakagusebya akaguharabika cyangwa se akanakubeshyera nka Yago si byaguteye ikintu cyo kuvuga ati abakobwa ni gutya ukajya ubashitinga nyine ukavuga ati nta cyizere handi binakwafekta ku buryo byakongera kukugora kuvuga uti mani abakobwa hari amazina bajya bavuga ati umugore buriya cyangwa se igitsina gore mujye mugitinya kimeze gutya nyine bashaka kuvuga ko ari umuntu mugari ari abagome ese ntabwo byagusigiye nk'ikintu cyo gusigara gutekereza ku bakobwa bavuga uti handi n'umukobwa mwanahura mu nzira wenda kuvuga ati Yago bite ukatuvuga ati narababenye ndabazi mutaramo ukajya ubitekereza gutyo nta kintu kibi nyine byagusigiye cyangwa se ikindi kintu cyaba cyarakugizeho kibi nyine ku buryo ubitagira reka tubone no kwifuriza abagore umunsi mwiza w'abagore umunsi mwiza w'abamama umunsi mwiza wanyu urumva buriya nta wanga iwabo kagaseko ubwo nakwanga abagore cyangwa abakobwa kandi narabyaye n'umugore gute wanga iwabo njye ntacyo ntabirenze byarahise ntabirenze yego njye ntarebe rwose so nakwangira icyo abantu ngiye ku mutima wo kwangana atari uwanjye mbese gute nanga ariko gute nangana ahubwo gute nakwanga abagore cyangwa abakobwa ahubwo bazongere baza ari benshi bazaze nibakwikundira niba barimo kunyumva kuri Uwezo Radio abantu munyikundire muri benshi muze ntabwo nabanga Yago ntakoze urakoze Yago ikintu nasozanye nkubwira tukuri inyuma kandi ibyo byose nibwo tutagufasha ibintu bifatika ariko isengesho ryarindi nyine rizingiye kuri byose turari gukorera ibyo ngibyo ubimenye kandi courage ubumuntu ufite kabisa nakomeje kuvuga ko ufite ubumuntu kandi ndabizi ko nabyo byose ubizi kwa kundi umuntu navuga ati iki kintu nge ndabizi ko ufite ubumuntu ariko ndabigaruka ufite ubumuntu rukundo kugira kwitanga harimo abantu benshi buriya ntago ari ibanga harimo umuntu utavuga ati ngenda ahura n'inyogoye gute nyine kubera kwa kwiyumva nk'umuntu urenze ariko kiriya kintu kitakikwereka umuntu uzi kubana umuntu ushyira mu gaciro ukomerezaho kandi tukuri inyuma gutya asante sana Uwezo Imana ibahe umugisha hasta la vista turi kumwe Imana ikomeze barinde gusa nimba mukomeze mudaha abanyarwanda batwumve asante sana yagukomeza ugire nawe byiza one love brother one love blessings the Big Friday live the Big Friday live